ndagusuhuje cyane nkwifurize kugira umwaka mushya muhire nkubwire ko uyu munsi tujye kugaruka ku myitozo ibiri yagufasha kwitoza kutarangiza vuba. Uri umugabo washinze urugo ndetse imyaka itangiye kuba myinshi, none uhora n'ipfunwe ry'uko buri gihe iyo uteye akabariro uhita urangiza ntaho igikorwa kiragera. Wowe uracyari umusore, ibyo ngibyo urimo urabitekereza kubera ko watangiye gukorana imibonano n'umukobwa runaka w'inshuti yawe cyangwa se abakobwa batandukanye, hanyuma ukumva urangiza vuba. Urahangayitse, urimo kwibaza niba umugore wawe atazatangira kuguca inyuma cyangwa se niba wa mukopine wawe atazajya gushaka izindi nshuti. Mu minsi ishize, ibyo ngibyo nibyo twakundaga kwita gupfubura. Humura, iki kiganiro kije kugufasha. Hari uburyo bwinshi umuntu yakoresha ngo akore imibonano mpuzabitsina akanya gahagije uko abyifuza ndetse akumva koko agereye ku ngingo uwo bari gukorana imibonano mpuzabitsina. Uburyo bwa mbere ni uburyo bwo kwitegura mu mutwe. Ibi ngibi urabyigishwa, ukigishwa kwitegura mu mutwe hanyuma ukazajya ubasha gusa naho ubigenga. Uburyo bwa kabiri ni ubujyanama bw'inzobere mu buzima bw'imyororokere. Aha ngaha ni hahandi usanga umuntu w'umujyanama w'inzobere ubizobereyemo akaguha umwanya we hanyuma mukajya muganira, ukamuganiriza ku kuntu bikugendekera n'igihe urangiriza akakuganiriza akakuganisha noneho kuri ya myumvire izatuma utabasha kurangiza vuba. Hanyuma icya gatatu nuko hari igihe nanone usanga ukeneye imiti, imiti yo kwa muganga, bityo iyo miti ukaba wayifata ikagufasha kutarangiza vuba. Hari n'ibindi byinshi byinshi bitandukanye. Icy'ingenzi ni kimwe, nuko ikigukorera cyangwa se ikibasha gutuma kurangiza vuba kuko kwawe bihagarara burya biba bitewe n'icyo uko kurangiza vuba kwatewe nacyo. Ni nayo mpamvu ahanini iyo uri kumwe n'umujyanama mu buzima bw'imyororokere, uwo nguwo abasha kukuganiriza neza akumva amateka yawe, noneho akamenya imizi y'ikibazo cyawe, bityo akaba yamenya aho akuganisha. Ese akuganisha kukwitegura mu mutwe, akuganisha gukomeza kugirana nawe ubujyanama, akuganisha gufata imiti yo kwa muganga runaka, cyangwa hari ikindi kintu akuganishaho. Reka uyu munsi tugaruke kuri tekinike ebyiri. Ni tekinike zizewe ariko kandi zitazwi na benshi wakoresha ukajya urangiza igihe ubishakiye. Birashoboka ko izi tekinike ushobora kuzazikoresha we ntibikunde bitewe n'ikigutera kutarangiza vuba, ariko kuri benshi izi tekinike zirakora. Bivuga ngo uzavuge ngo ntizakoze ariko wabanje kuzigerageza kandi igihe gihagije. Tekinike ya mbere, tekinike ya mbere ni ukwitoza kwikanira. Simbivuge ngo uhite uvuga ngo noneho se shangazi. Ibi ni ibintu dukunda gukora, tukabikora gusa iyo tugiye kuri toilette, iyo tugiye kwituma cyangwa se no kwihagarika. Ariko burya kwikanira ni kimwe mu buryo bwiza bukomeza imikaya yo mu kiziba cy'inda. Iyo mikaya ni imwe nidufasha n'ubundi no muri cya gihe cyo gutera akabariro cyane cyane ku mugabo. Ni ngombwa kwitoza kwikanira n'igihe tutagiye kuri toilette. No kuvuga ngo kwitoza kwikanira cyangwa se mu gihe uri kuri toilette nyine ukikanira ukabyumva yuko imikaya yawe iri gukora, noneho ukagerageza no kuzabikora igihe urimo gutera akabariro mu gihe uri gukora imibonano mpuzabitsina. Ibi ngibi kubyitoza ni ikintu cyiza cyane kuko bituma imikaya yawe yo hepfo cyangwa se ikikije imyanya myibarukiro, iyo mikaya igira ubushobozi bwo kuresista igihe cyose wabikenera. Iyo rero witoje iyo resistance, uko guhangana, uko gukora ibintu igihe iyi mikaya ibishakiye, ushobora no kuba wabikora mu gihe cyo gutera akabariro, mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina, bityo bikagufasha kuza kurangiriza igihe ubishakiye. Ni ukuvuga ngo muri cya gihe usa naho utangiye gutera akabariro, icyo gihe ukumva ubushake butangiye kuza, ntabwo utegereza ko buba bwinshi cyane, ahubwo iyo butangiye kuzamuka kandi ukumva ntabwo uragera igihe cyo kurangiza, nibwo utangira gusa naho wikanira, bigatuma ya mikaya yawe isa naho yirekura ikisanzura, noneho ibyo ngibyo bigatuma ubushake bwari buzamutse bwo kujya kurangiza vuba busa naho ubufata buhagarara, ntibukomeze ngo bujye kukurangiza vuba kwejakira gusohora, ahubwo bigasa naho bihagararira aho ngaho aho ubundi ugakomeza igikorwa cyawe. Ubwo bwari uburyo bwa mbere.
uburyo bwa kabiri ni ukwitoza kureka kwikomeza no kubigira intambara. Kubera ko rimwe mu makosa abagabo barangiza vuba bakunda gukora mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ni uguhangayika kuko bibatera kwikomeza cyane barwana no kureba ko batindaho gato. Irekure woroshye mu mutwe use naho ureka imibonano ikikora nta ruharu bigizemo. Icyo gihe ntabwo uzarangiza vuba. Ibi koko ndabivuga ukumva kubivuga biroroshye, ariko ndabizi neza ko kubishyira mu bikorwa ari ikindi. Kubishyira mu bikorwa birakomeye, ariko wabyitoza. Uti wabyitoza gute? Uzakora imyitozo mbere utari mu gikorwa igihe ugiye kwihagarika. Uyu mwitozo uzawushobora niba wihagarika ukoresheje toilette ya siège. Ntabwo ari ibintu uzapfa gukora gusa, ni umwitozo uzakora igihe ugiye kwihagarika ukawukora ukoresheje toilette ya siège cyangwa se ya kizungu yo kwicaraho. Icyo gihe rero wikwihagarika uhagaze, ahubwo icara kandi wicare wemye umugongo ugororotse, hanyuma utangire wihagarike inkari zize. Nihashira nk'amasegonda abiri cyangwa atatu watangiye kwihagarika, uhita uhagarika kugira ikintu na kimwe ukora. Ntugerageze kwikanira ngo inkari zisohoke zishiremo zose vuba vuba, cyangwa ngo ugerageze kuzifata ngo zirekeraho kuza kandi zidashizemo. Uzireke, ubireke, ahubwo uzireke zizane nk'ahatari wowe ziri guturukamo, zisohoke mu mahoro yazo yose nta kintu na kimwe uzifashijemo. Ku nshuro ya mbere ibyo bintu nkubwiye bizasa naho bigusekeje, kuko ubusanzwe tumenyereye ko kwihagarika tubigiramo uruhare, ariko reka nkubwire ngo uwo mwitozo ni umwitozo ushobora gutangira gukora ukawukora nka kabiri cyangwa gatatu ku munsi, hanyuma wamara kubimenyera ugatangira kubishyira mu bikorwa noneho mu gihe cy'imibonano. Wabikora ugiye kwihagarika ukitoza kureka inkari zikizana nta kintu bigizemo uruhare, ntabwo uzikaniriye, nta nubwo uzifashe ngo zihagarike, uraziretse zirizana zirarangiza nta kintu nta ruharu bigizemo. Noneho iyi tekinike wayimetirije, wayimenyereye, utangiye kugerageza noneho kubikora mu gihe cyo gutera akabariro. Icyo gihe ugerageza kwibuka ubwo bushobozi wiremyemo bwo kureka umubiri wawe ukikorera ibyawo, akaba ari gukoresha no gukora imibonano. Ntiwifate ngo utarangiza vuba, cyangwa ngo wifate wumva ubushake buzamutse, ahubwo ukareka umubiri ukabigenzura uko ushaka. Ukareka ugakora ibyo ukora ubundi bijyanye no kurangiza n'ubushake n'ibiki byose, ukabireka bikagenda muri ritime yabyo. Ntushake kubifata, ntushake kugira ikintu bikoraho. Ndakubwiza ukuri, ibi ngibi nubibasha, nubasha kubikora, bizakunda, ntabwo uzarangiza vuba. Ariko wowe nutabibasha, ubwo uzaba utametirije ya tekinike mu gihe wihagarikaga cyangwa se kuyivana, kuko ihagarika uyimurira mu gukora imibonano bizaba byakugoye. Uzakomeza ugerageze inshuro nyinshi, ni ukwitoza nyine, ni umwitozo. Ariko kandi bikomeza kwanga bigakomeza kwanga, hari igihe uzaba ufite ikindi kintu gituma utarangiza vuba kitajyanye n'ubu bushobozi nari mvuze bwo kubasha gukontorora imikaya yawe. Ahangaha rero nicyo twari twibanzeho, twari twibanze ku kintu kijyanye no gukontorora imikaya yawe ukayitegeka cyangwa se ukayiha ubushobozi bwo kubasha gutinda kurangiza cyangwa se no kurangiza igihe ubishakiye. Ndagushimiye cyane, wowe uzavuga uti narabigerageje birakora, ubwo uzambwira. Of course ushobora kumbwira inbox, ushobora no kutirirwa umbwira ukabigira ibanga, ariko bikakunezeza. Nkwifurije ko bizakora. Nkwifurije ko bizakora, ubundi iki gikorwa ukajya ukomeza kugikora wifitiye icyizere, ubizi neza yuko urimo kugerera uwo muntu muri kumwe ku ngingo, kandi ko naramuka agiye hanze atazaba agiye hanze kubera ko utamugerera ku ngingo, ahubwo ko ari ibindi bizaba byamujyanye. Ndagushimiye cyane, komeza kugira ibihe byiza, kandi uzagire imigisha myinshi n'amahirwe masa muri uyu mwaka dutangiye.